Yamusigiye ikintu hano. Yamusigiye igiki? Wa muzimu uri kureba kibura. Mukecuru bamusigiye mapu isa nk'igaragaza akamenyetso k'ahantu runaka. Aho bamurangiye niho ntazi ngo iki. Bamusigiye ya mapu Generasi ahora apfa na mukadafu itabaho. Bamusigiye nawe mapu, ngo ni mapu ya rapu. 진공심혈이란 곳이에요. Hano rero niho binjirira muri kwa kuzimu k'urugoma, ha rwa rugomo rwanyu rwa hato na hato. Dani yaraye asindiye. 아저씨 재판 때 보니 Oyisiteri harya nawe akunda gusindira. 잘 Yarwanye n'abantu hano, baza kuguhana. 거기보단 쉬운 데니까. 그리고 쟨 Wigira ubwoba. 눈 감고 아저씨 기소 내용 Ibi 살펴. byose biraza kurangira. Nimba nta cyaha wakoze, twe turasimbuka tumanuke tuhacane umucyo. Baramunaze. 시작해. Uyu nawe arakurikira. 나 때문에 Kumva uyu hakuno 얼마 wa musirikare amaze kubona ko yarashe karidinari, ahisha umurambo we, yahise avuga ati: "Ubu ndi kuri lisite y'abiyahura." 친구들아 Ati, nugera mu kigo cya gisirikare 가면 yaje kwiyahura. Uzi kurasa inshuti yawe, ugahisha umurambo, ukagira ute? Yanyweye icupa rya nguvu rinini, arangije aza hano ryamamaza ubwoba. Nawe nugera mu kigo cya gisirikare ntuzabaze abasiniya bawe imyaka yabo. Yaje kwiyahura, yaje kwiyahura. Buriya icyaha ni kibi, ukora icyaha kikagutesha umutwe mpaka ugahitamo kwiyahura. Ii! Ariko abari muri Yesu n'abari muri Muhamadi duhagaze neza, n'abari muri Buda bahagaze neza, ntabwo tujya twiyahura, tuba dutekanye. 할 수 없다. N'abari muri Ryangombe ngo barimo neza maze ntibiyahura. 물리적인 일은 더더욱더 금기시되어 있습니다. 저 병신 같은 놈 좀 구해달라고. Genda umuhagarike umuze kwiyahura. Ntabwo njya nivanga mu bibazo by'ubuzima bw'abantu, wa muginga we. 네가 원하는 대로 다 할게. Ndakora icyo unsaba cyose, ariko mutabare. Na bano mwiyimana, ugasanga ntunywa akantu uraho, ngo amafaranga urayabitse, kandi icupa rimwe ntiryatuma utubaka igorofa. Buriya ni kesi imwe, nuko si kesi imwe yubaka igorofa ryiza rya umugozi arawuca. Biriya bintu byo kwiyima ngo nawe ufatwa nk'uwiyahuye. Ndetse we noneho ngo biba binakabije, urutwa n'uwagiye mu mugozi, kuko kwiyima ni bibi cyane. No. Usanga filime za rokura ziyima ntuzireba nk'uko bikwiye, ntuzirebera igihe. Biriya bintu ni bibi cyane. Uyu yagiye kumanuka, ari guca mu rubanza. 왜 이런 현상이 생기는 걸까? Kuki byose biri kuba? 하신 우리 강림 재사님께서 Kapiteni yakoze ibintu atagomba gukora. 인간사에 다시 Yivanze ibibazo by'abantu bo mu isi y'abazima, atabaye umuntu wari ugiye kwiyahura. Kapiteni ku isi biriya ntabwo yagombaga kubikora. Vayo baramanukana. Aha ni abantu bakoze urugomo. Dore urugomo, nawe baguteza urugomo rw'amabuye, rwa rugomo rwo kugenda murwana kwa hato na hato. 네. Wanize umuntu wagize ute? Telefone. 꺼져. 앰뷸런스 온다. Mpamagaye ambulance, iraje mutabare. Umwe wari ugiye kwiyahura, Dani. 야야, 그 저 잠깐 서봐. Ah, ariko inzoga zongoza fo nk'uriya murezi sikwaga bafite azikure. 좀 있는데 네가 내 말을 좀 전달해 줬으면 한다. Hari amagambo ya nyuma ngira ngo umbwire mugenzi wanjye wari ugiye kwiyahura ya nyuma. 하는 새끼가 반말이나 찍찍하고 Muginga, uri kunsaba faveur warangiza ukanantegeka. 진짜 Kikuryoye, ntabwo uzi kubaha. 부탁 좀 드리. Ndakubaha ni ukuri, mbabarira kano kantu kankorere. 다 할 거야. Njye ndemera gukora icyo ushaka cyose. Karidinali yaciye bugufi, ariko mbwirira inshuti yanjye amagambo ya nyuma. Inshuti yamurashe itabishaka, arabizi ko nta bugome yabikoranye, aho kugira ngo inshuti yiyahure rero aragira ngo agire amagambo ayibwira. 동현아, Yaje gutumika Dani Kari Karame. 나 김수홍 병장이다. 나 김수홍 Njye sajenti, ni njye sajenti karidinalo ya yapinze. 널 때리며 Nugera ku birindiro, 하고 자대 배치 bamaze kugushyira mu kigo cyabo nyine, 님들의 둘러싸여 uzengurutswe n'abayobozi 신고 Sasa uyu nguyu batangiye kumubwira ati ako karirimbo kamuririmbire, niko kari bumenye ko ari njyewe turi kuvugana, ni akaririmbo kabo. Nta ndirimbo bajyaga baririmba bakiri mu gisirikare. Uyu yahise amenya ko kuko bari kuvugana ari karidinari. 알더니 선임들의 성 Yahise abona ko bari kuvugana 모든 mugenzi we 시투 baririmbaga mu kigo cya gisirikare. Abayobozi baba bakurakariye, bagukubita isura ya danger, byose biteye ubwoba. 병장님, Serija karidinari. 병장님. Serija karidinari hakuno ukiri guhanwa, nawe biracyari guhanwa, biracyari guhanwa. Ari kunyura mu mabuye, amabuye amukubita, ari kuzira urugomo yakoreye ku isi, arazira urugomo yakoreye ku isi, nimba ari uruhe sinzi. Afashe agakobwa tabare aturore. Bamanutse butosha bagana aho bagomba gucirirwa urubanza rw'urugomo yakoze ari ku isi. Bimeze bityo, nuko bamanutse, ndetse nkomeza kukwereka ati umuntu iyo apfuye imirimo ye niyo imuherekeza. Ya mirimo umusore yasize akoze ku isi akimara gupfa, dore atangiye kunyura mu ngaruka zayo. Aho yakoze neza mwabonye ko mu manza ari kuhaca yemye, aho yahemutse 어떻게 했다고? Oh. Nawe nimba uri kureba iyi filime, menya ko imirimo uri gukora muri iyi minsi ntabwo irangirira hano gusa. Niyo ukorera mu bwihisho hariya uzasanga bagutegereje, bagusomera, bakwereka videwo y'ibyo wakoraga. Nanjye rero tuno turimo twiza muba mubona mbakorera ngaho, ndaye mbakorera amafilime y'ubwenge. Filime zanjye kandi zikora nk'umuti. Mperutse guca kuri farumasi mbona hamanitsemo CD za Rocky. Ndabaza ati: "Se ibi mwabimanitse ryari?" Ngo abantu baza barwaye stress, tukabaha filime yawe Rocky. 을 낭비하지 않게 Ababyibushye nabi twabwira ati filime za Rocky zigabanya umubyibuho ukabije. 약속하자. Urumva rero filime zanjye zakoraga nk'umuti, nta kuntu mba nafite imirimo myiza izamvuganira. Abana b'ibirara birirwaga bazerera mu mageto y'abasore, iyo babonye agaseri kanjye bakirirwaho bukira, nta hantu batirimukiye. Ubwo rero ngewe ubundi none se mbabeshye cyane ko nanakina n'abana. 대한민국 소방관들 Sha, uri umunyakoreya akizimyamoto, uzajye muri Avengers sha, uzi kuguruka. 차사님, Hewan Mark. 두 번째 판에 피해자가 있어요. Bisa nkaho uru rubanza turimo hari umuntu uyu musore yahemukiye. Uyu musore nawe yigeze gukora urugomo, nubwo twabonye yarapfuye yitangira umuntu. Yaje kuburanishwa urugomo wakoze, bya bintu byo gukubita abantu. Umusore bamweretse video ari gukubita abantu. Tumushinje, tumushinje, bahana cenzi. 냐고 Kibijya mbere. 때린 거냐고 묻잖아. Ese uyu musore yakubise nde? Yakubise nde? Baramushinja gukubita nde? Rwa rugomo rwo gukubita abantu. Ubundi umuntu aba yemerewe gukubita umwana amuhana. Ndaje mbahanisha, ibyo ntabwo ari urugomo. 형님! Hey! Ariko gukubita 피고 김장훈이 고등학교 시절 Uyu musore yakubise atarobanuye. 을 Buriya nawe n'umuntu urumva uri kumushinja ukuntu aza gushinja, arashinjwa gukubita atarobanuye. Nyine umuntu utarobanura ni wundi utamenya ngo wenda arakubita mu nda gusa, yakubita umurundi, yakubita iryinyo, yakubita mu hehe. 그 당시 피고의 동생은 Yakubise umuvandimwe we. Umuvandimwe icyo gihe nta nubwo yanaryaga neza, inzara yari igiye kuzabica. 형제라는 점에서 Icyo gihe umuvandimwe yarabayeho nabi, akeneye rwose mukuru we kamurinda, ariko nicyo gihe yakubise umuvandimwe we. Umusore ngo yigeze gukubita karumuna ke ka karidinari, yari akicishije imigeri n'ingumi, kandi karidinari icyo gihe yaryaga nabi. Karidinari rega buriya atangiye kurya ejo bundi, mu minsi 1000 ya mbere yariye nabi shawe, niyo mpamvu ubona 하지마. yatangiye kwibuka umunsi akubita karumuna ke ka karidinari. Ngo icyo gihe kari gakwiye kwitabwaho na mukuru wako, gakeneye kagashakira ibiryo, ariko nibwo yagiye kuri karidinari arahondagura. Yamuhoye iki? Yamukubise bakiri bato. Biriya urabibazwa. Mujye mwitondera ibikorwa by'urugomo mu nsheri n'ibikorwa byose ubona ko wazabazwa nyuma y'ubuzima, kuko ubuzima ni buto. Abana barapfa ku myaka 20, barapfa 12, barapfa, ariko biba byiza no ku iri senka n'imyaka 90 rega si myinshi. Ariko mujye mwitondera ibyo mukora, mutazabazwa ibyo mwakoze. Kandi ubwo ntacyo mba nababwiye rega, njye mushake mumfate nka pasita runtuzi uriya ubaha amakamba wo muri Kenya. None se twese turi abavugabutumwa? Wenda ni uko njye nta muntu ndizeza ikamba, ariko ubundi twe twese tuvuga ubutumwa. Ese mbabeshye cyane ko njye nakina n'abana rega, ntabwo naguhereza. Ah, yatarajya kure, vayo hano, vayo hano, akazima gaparikisha hano, vayo tugende, shaka umukwepa. 안 도망가요. 약속했잖아요. Ntabwo ndi gucika, ndagusezeranya. 네 Funga umunwa uze tugende, tubanze tujye kureba umurambo wabo bawushyinguye. Akazimu kavayo, akazimu ka Karidinari. Rero burishobora kwibaza impamvu uyu muzimu muri iyi filime bahise Karidinari, ariko nureba fraîcheur neza neza kano gafite. 지금 이 재판하고 마지막 재판이 Urubanza rwose rusa nk'urugeze ku musozo. 용서를 받은 기록은 없나? 없습니다. Uyu muntu ntabwo twamubarira, oya hoya, ntabwo twamubarira. 가해자와 피해자가 일체의 사과나 용서도 없이 이렇게 Yaba ari uwakubise ndetse n'uwakubiswe icyo gihe, nta n'umwe wigeze usaba indi mbabazi, ntabwo bigeze bababarirana. Buriya nimuzajya mugirana n'ikibazo, mujye musabana imbabazi, nabyo biragufasha iyo bigeze muri kiriya gihe cyo kuba wacibwa urubanza. 아, 이게 상식적으로 막 Ariko ibintu bisobanutse. 같이 살았을 낀데. 아니요. Bagombaga kubana, oya. 사건 이후 집을 뛰쳐나 Nyuma y'ibyo byabaye, uyu washinjwaga, uyu mubona hano ushinjwa, yahise ahunga mu rugo. 동안이나 Amara imyaka 15 ataragaruka, bamugaruye yapfuye. Byari gushinjwa. 존경하는 Icyubahiro. 사장님, 별로 시작해도 될까요? Reka natwe tumuburanire. 그럼 무슨 용 Ibyanyu numvishe birahagije, birarangiye, ndetse bamukatire sha, bamukatire, bamukatire. Dore rwa rugomo rwanyu, iyo warukoze icyaha kikaguhama, dore ibyo bagukorera: gukubitisha amabuye, bakwica ubwa Stefano wo muri Bibiliya, niwe bicishije amabuye. Uzabisoma mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 12, umurongo wa 71. Byabaye kuri Stefano, kumanura mu nosho zikagukubita bwikaraga. Abasore bagiye kumukubitisha inosho, bakwica ubwa Stefano wapfuye warakoraga urugomo ku isi. Biriya bintu byo kurwana bya hato na hato, ngo nirirwa jimu nakoze ibaba se, ko narikoze ujya ubona ndwara ko se mundusha imbaraga kiri hano. Kapiteni we, tabara, bimeze bite? 합산청을 요청해. Mumubwire urubanga bunga imanza ebyiri. Sasa imanza ebyiri bazunga gute? 처벌이요? Imanza ebyiri bazihuze. Uno muvandimwe wanjye Kimu Jahonga we, wakigoryohesha isura umuvandimwe atayibona. 합산처벌 요청해. Muhite mubisaba none urubanza barwunge. 그래서 그만합시다. 예? Turebe urubanza bararwunga gute, uretse 이거 김자홍에 대한 최종 판결. Ngiye gusoma imyanzuro ya nyuma y'urubanza. Nyundo afata inyundo, inyundo n'ikuzimu barazivuza. Turabikoze. Umwana avuyeyo, uretse nyiricyubahiro, umwana aje kumusabira kumuburanira. 피고 김정은 폭력에 대한 제2판결 Ukurikije ibyaha byakozwe n'uyu musore ushinjwa, 있잖아요. 처벌 bagira ngo urubanza rwanyu murwunge n'urwo agiye gucamo bwa kabiri, noneho tuze kumucira urubanza icyarimwe. Ibyaha byumvishe, ibyo ni sawa. 너는 어떻게 생각하나? Ibyo uri kuvuga. 자사가 요청한 Ushaka kumenya nimba assistant guardian 무엇을 의미하는지 azi neza neza ibyo ari gusaba. 뜻인지 Ibyo usaba urabizi? 묻고 싶습니다. Kunga imanza ni ikibazo, kuko nimba icyaha hano kimuhamye, no mu rundi rubanza kikaza kumuhamya, niba mufatana icyaha mu rubanza rukurikira, 피고가 무죄를 받지 못하면 피고 araza kwakira igihano cyikubye kabiri. Yatse ko bunga imanza kuko urubanza rundi bagiye kujyaho ni rwo rwa nyuma. 같은 처사들은 자신의 Ndetse n'uburenganzira bwose 것으로 twebwe twari dufite turaza kubwaka, aribwo twari dufite n'amahirwe twari dufite yo kuzabasha kuba twabona ijuru natwe twongera tukazuka, nabyo turabyakwa. Ibyo turabyemera cyangwa bunze imanza? Ariko bishyize mu kangaratete, nabo bari bamaze kuburana imanza 48, urubanza barutsinzwe, kandi haburaga urubanza rumwe ngo bahabwe amahirwe yo kuba baza kuri iyi si. 이제 저승 가나요? 앞장서 부대 먼저 가자. Tugiye kujya nyuma y'ubuzima, yego tugende. Wa muzimu wahise ugaruka, bawujyanye nyuma y'ubuzima, bamukuyeyo nyuma y'ubuzima nyine, nawe urahumva. Hakuno umukecuru yaje mu modoka, ni mama wa musirikare avuye mu gisirikare akabura. Karidinari yaje hano muri gari ya moshi, nimba atari Ritco, nimba atari KBS, kimwe muri ibyo yarayiteze. Tuvera tugaruke hakuno sasa mu butaya ha. Hano rero niho hagiye gucibwa urubanza bwa nyuma, rwa rubanza noneho rw'umuntu wasuzuguraga ababyeyi, abamurera, atubaha abantu bakuru, uranyumva? Baje kurumukatira. Iki nacyo ni icyaha Imana yanga urunuka, kuko buriya muri Bibiliya hagira hati: "Ijuru ry'abana riri ku birenge by'ababyeyi babo." Ibyo ubisanga muri Mariko, umurongo wa 3 kumanuka hafi aho. 바보 같은 놈. Cyane nanjye njye mvuga nka Yesu, ntiriwe mvuga imirongo, mvuge ni handitswe ngo. Yesu rero ntiyajyaga avuga umurongo, ntabwo Yesu yavugaga imirongo nka Pastor Runuza. Aravuga ati: "Haranditswe ngo ugira gutya bizagenda uko." Nanjye sinzongera kubabwira imirongo kuko bituma muninya, mukumva ndakijijwe cyane. 빨리 그 Nanjye rero haranditswe ngo ijuru ry'abana riri ku birenge by'ababyeyi babo. Bivuze ngo usuzugura umubyeyi wawe, ijuru kandi ariwe wariguha, urumva ririgendana ku birenge, urumva biba bigoye ko warijyamo. 뭐 하냐고 물었죠. Icyo gihe umuvandimwe wanjye nagiye ngiye kumubaza ngo ari gukora ibiki. Reka bakwereke rya joro abavandimwe bajya kurwana, Karidinari ajya gukubitwa na Kimu Jahongo. Jahongo uri mu biki? Barakwereka wa mwana Jahongo ugiye kuburanishwa icyaha cyo gusuzugura ababyeyi. Iryo joro yari afite umusega, agiye kwica mama we. Jahongo twari tuzi nk'inyangamugayo yigeze gushaka kwica mama we, kandi urubanza rwa nyuma ruramukatira icyaha cyo gusuzugura ababyeyi. Noneho yegereje no kwica ababyeyi. Wa munsi yari agiye kunigisha mama w'umusego wari urwaye: "Mama wanjye, wimubabaza." Yari agiye kwica mama we. Kimu Jahungu murumuna wamubuje Karidinari amujya arakubita umwana. Sinzi urubanza rwa nyuma nimba ari burutsinde, kandi uru rubanza rwa nyuma barwunze n'urumaze kurangira, narutsindwa na bano baraza kubura. Ese muri iryo joro biriya biba, rya joro barwana, 그날 wagerageje, bano barumiwe, wagerageje 살해하려고 kwica mama wawe? Nyagasani, urubanza ntabwo ukuntu yarutsinda. Byonyine hano baguhanira gusuzugura ababyeyi, noneho ibaze kugerageza kwica ababyeyi cyangwa kubakubita. 연관됐다 그랬구나. Wibagiwe ko imanza ebyiri bazunze. 엄마를 살해하려고 None wagerageje kwica mama wawe. 약간의 죄를 Kandi hano turi muri kwa kuzimu ko gusuzugura ababyeyi, filial impiety. 혹시 Urwo rubanza barimo. 그날 어머니를 죽이려고 Ubundi kuki iryo joro washatse kwica mama wawe? Kubera iki? 아니요. Oya. 모두 다요. Ntabwo ari mama nashatse kwica gusa iryo joro. Wumva amagambo. Hey! 그날 우리 가족 Iryo joro nashakaga ko 려고 했어요. twese uko turi batatu dupfa. Ndagira ngo wumve amagambo. 우리 가족에겐 N'ubundi mu rugo nta byiringiro twari dufite. Muceceke, muceceke, mwanzavumbamo. 먼저 가망 없는 Icyo gihe nashaka kubanza nkica mama wanjye wari urwaye, n'ubundi wari urwaye indwara tubona nta cyizere afite cyo kuzakira. Namara kwica mama, 동생이랑 전 mwica murumuna wanjye, 모아놨던 nanjye nyuma nkaza kunywa ibinini nkiyica kugira ngo twipfire, kuko nabonaga mu rugo nta cyizere gihari cyo kuba bari abatinda, ari abakene. 결심 Uwo munsi noneho nyuma y'ibyo nibwo yahise ufata umwanzuro. Barakwereka bukeye mu gitondo, kwica mama we byamunaniye na murumuna we abonye byanze, 을 떠나던 nibwo 그 yavuye mu rugo ngo umutima uri kumushinja icyaha. 김자홍 씨 목숨이 Uwo munsi wumvishe umutima ugucira urubanza ko wari ugiye kwica mama wawe, niyo mpamvu ngo wahise uhitamo kuzabaho, 끝까지 ukabaho ku bwa mama wawe na murumuna wawe. 와 Aribwo ngo yahise atangira kuvuga ati: 살게 "Ngiye gutangira gukorera mama na murumuna wanjye mpaka kugeza ku mwuka wa nyuma." Sibyo? Yego. Bivuze ngo icyaha yakoze yaracyicujije gusa n'impamvu yari agiye kubica nuko yabonaga mu rugo babayeho nabi n'abakeneye, mama n'ubundi agiye gupfa, twipfire twese nk'umwana. Barakwereka kuri cya kigo cya gisirikare yari uhaje. Wimureba wana, wimureba, tugende. 빨리 가자. Twihute sha, uyu bamujyanye ikuzimu nawe ajye kuburana. Karidinari yavuye ibuzimu yaje ibupfu. 어머니 자꾸 찾아. Kumbe yaje ku kigo cya gisirikare abwira ati: "Ndabinginze munshakire umwana wanjye." Ku kigo cya gisirikare abasirikare baje kubabwira ko umwana we yabaye deserter, yavuye mu gisirikare. Yaje kubabwira ati: "Mumunshakire, ari hehe?" No. Mada. 엄마. Mama uyu nawe ari guca ku kigo cya gisirikare yabonye mama we. Mama yaje mu kigo cya gisirikare gutezayo saga. Sambita aramubona arumirwa, na Sajenti Robert barumirwa. Umukecuru abinjiranye mu kigo, arashaka iki? 아, 엄마 그 울지 마. 그렇게 떠났던 그날 이후론 차마 어머니께 갈 수가 없. Nyuma yo kugenda numvaga nakwihanganira kongera kubona mama. Nyuma y'icyo gihe, igihe cyarashize, uyu mwana yari yarahunze mu rugo. 그래서 보고 싶을 때마다 Buri uko wakumburaga mama wawe, Imaro. wamwandikiraga akaleteri, sibyo? Yego, cyane rwose. Dore wa mwafande ngo aravayo. Mwafande niwe wahishe umurambo w'uyu mugore. Yabonye umugore yaje guteza ikibazo ngo bashake umurambo w'umwana we, ababona afande nk'umuntu wahishe umurambo, ababona harimo ikibazo, bashobora kumufata ku nda. Umwana we wapfuye ari kubireba, ari kumwe na Grim Reaper, bamwe baza gusarura abapfuye babatwara. Aza gutwara roho zanyu zapfuye ikuzimu zikajya gukatirwa. 주면 안 됩니다. Va hano wa gikecuru we, wiza kubaza uwo muntu. Kumva umukecuru uyu mugabo umusirikare impamvu ari gusara ntibwanuka. 나가시. Va hano wa gikecuru we. Dore umusirikare ukuntu afata umukecuru winaniriwe. Yamweretse mapu, ati iyi mapu mujye gushakiraho umwana wanjye. Iyi mapu yayisigiwe na Karimba Dani, igaragaza neza ahantu yaciye uturongo n'ahantu bashyinguye umwana. 의식 없는 엄마는 죽지도 않지. 동생 Murumuna wawe waryaga nabi yenda kwipfira karidinari, mama wawe wari urwaye, 개뿔 한. nta muntu n'umwe wabafasha. 그래서 고민 끝에 내 Ubwo wafashe umwanzuro 엄마 먼저 살해야 uravuga ati reka wice nyoko Banja. na karidinari waryaga nabi umwice, sibyo? 5년 만에 귀인 같은 소리들 하고 자빠져. Burya nari nzi kuri paragoni, ariko utandukanye no kuri paragoni biraza kugorana ako kanya bakiri kugenda mu nzira. Ibyabateye wa mwuka umuvandimwe menya wongeye kuba umuzimu we. Jya 이거 kecuru, 수고하셨어요. iyi karita uyikuye he? 왜 새끼들! Utegereje iki? Umukecuru amwaka ikarita igaragaza ahantu umurambo bawushyinguye. Afande ararakara kuko azi ko umukecuru gukomeza kumukaragura umusirikare ufite ibibaraga. Bano bakecuru usanga birwariye na bya birwara by'iki. 시작하는 거야 처음부터. 그게 빨라. Subira inyuma dutangire urubanza bushyashya, nibwo bizatworera. Ariko iminsi rero barangiranye. 처음부터 다시. Fata kano. 수천 년 훅 간다. 시간 무슨 aranaga 아 지금 무슨 웃기지. tururi. 저승이 잘 어울려. Ah. Asham. Kuzimu byanze. Mukecuru bakomeje kumukurura. Munshakira umwana wanjye ari hehe? Yaberetse mapu y'ahantu umwana ashobora kuba ari umurambo we, ariko ntibashaka kujya no kuhareba. Rwana rwari rwavuye mu gisirikare yanaze umukecuru, umukecuru yapfuye. Umuzimu w'umwana ureba karidi narabireba. 어머니 인생을 사는 거야. Mama wawe mureka ari kubaho ubuzima bwe, nawe umenye ibyawe, uri kubaho ubuzima nk'umuntu wapfuye. Dinari yararakaye, umukecuru baramunaze, bahise bazana k'ambulance batabara umukecuru. Umukecuru ujye witondera abantu bakuze, nawe buriya baba bari kurenga uhinguka. Karidinari yatangiye kongera kuba umuzimu kandi arabona byanze mu muzimu, yarakariye kandi ujugunye mama mu muzimu. Ubundi karidinari wa nyawe dore nguyu koza araduca aniga Grim Reaper naga hakurya isa n'inkubi y'umuyaga mu kigo cya gisirikare, inkubi y'umuyaga. Karidinari yararakaye, babaye baramunaze. Tururi yazanye inkubi y'umuyaga bayita Serwakira. Serwakira ni iyina ntako bayitiriye. Serwakira buriya yari umuntu wabagaho. Iriya nkubi y'umuyaga ije bitewe n'ukuntu Serwakira yakoraga. Ngo ndi kubabwira inkomoko y'umugani wa Serwakira, kuko reka mbihorere, kuko muri Amerika habaga n'undi muntu wahubukaga witwaga Katirina. Yaje inkubi y'umuyaga bayita Katirina. Bivuze ngo mw'iyi minsi yaje inkubi y'umuyaga ihubutse cyane, bayitirira Amuza wa Nyacyonga, nawe arahubuka. Leoni Maka kuri no mwana bateje inkubi y'umuriro ko cya gisirikare cyose umwana cyataka buzimu yakora ko yamuhagarika, ko yari guteza ibyago hano, ibyago bigera n'ikuzimu. Bibereye muri za manza rero umuvandimwe we Kim Jong Hong, ibi byose bimugeraho. Inkubi y'umuyaga yatangiye kunyeganyiza inyeganyiza n'imodoka ya ambulance mama warimo, ni ambulance ya gisirikare, yinjira mu modoka. Turori inkubi y'umuyaga taragenda baramugonga. Inkubi y'umuyaga dore yabwiye umuzimu warakaye karidinari batera inkubi idasanzwe nkubiri. Ubundi inkubi y'umuyaga igira mukuru wayo bita inkubiri. Fandi ari gushaka cyane yavayo aramutabara. Grim Reaper se kapiteni yavayo aramutabara, maze bagongera mu nkubi. Ya nkubi y'umuyaga ni mbi cyane mu nsheri. Ubundi ifite ukuntu ibakaragira ahantu hamwe, igakaragiramo n'ubumodoka, noneho ikajya ikugongesha ubumodoka muri ya nkubi y'umuyaga, nuko zica abantu. Amapoto yatwaye, ibyuma yatwaye, byose bikajya bikujombera muri rwa ruziga, nuko inkubiri y'umuyaga ikora. Ishyize hasi parika gutyo tururi. Uyu nguyu nawe ahari kuzima, ibiri kubera ku isi biri kumugeraho ko biri gukorwa n'umuvandimwe we. Jugunya umukobwa, tangira kurigita cya cyo gusuzugura ababyeyi hano yakiri kumuhama. Icyo cyaha ni rwo rukiko rwanya umuca. Iyo ugeze ikuzimu bari kugukatira bagira ngo nimba wajya mu ijuru cyangwa iki cyaha cy'uko wasuzuguye ababyeyi, utakoze iby'ubushake ariko nanone si ngombwa gukora iby'ubushake bw'ababyeyi bose. Hari ababyeyi bashuka abana, rata simubizi, ugasanga turi muri bya bihe bya nyuma aho igi rihanura inyoni. Ugasanga umwana niwe usigaye uhanura umubyeyi, amubwira ati: "Papa, waretse aya mayoga n'ubu buyo burimo kuko ukita ku bana." Hey, nanone bibaye icyo gihe ntabwo umusuzuguye, dushyira mu gaciro. Rega iyo turi kugusomera ntabwo urubanza rusomerwa n'abasinzo ya urubanza rw'abantu batarya ruswa. Impamvu uba ugomba kuzirikana ibikorwa wakoze, ko ibikorwa ukorera muri iyi si nibyo biguherekeza iyo upfuye, ndetse ni nabyo abasigaye basigara bakuvuga, bakavuga turiya muntu koko yari imiseke igoroye. 네 형의 마지막 모습이다. Uko wibuka we na mama wawe, dore ibintu bibaye. Ndetse reba n'ishusho y'umuvandimwe wawe aho ari kuzima, ari kurigita, ari kumira umucanga, ari kumira umucanga bitewe n'ibikorwa by'akavuyo iri guteza hano. Hano bari kurira kuko umuntu bakaburaniye agatsinda ubutaka buramumize. Yabitekerejeho, ya nkubi y'umuyaga atangira kuyihosha. Imodoka yamuparitse inyuma. Karidinali yabonye ko ibikorwa ari gukora bishobora kuba byamuteza ikibazo, arongera azirika ikigoryi parika hano. Karidinali uyu nawe ubwe yariyiziye. Ah, bimeze bite? Turore. Ako kanya hari byatangiye kuzamuka ikuzimu. 천년지옥이다. Kuzimu guhana ba bantu basuzuguye ababyeyi kwarateranye. Ku mucamanza mukuru ubwo agiye kuhagera arusome. Reka turore. Umucamanza asoma urubanza. Abasinzi bagasoma urwagwa nyine. Ibintu byo gusoma ubundi ni byinshi, buri umwe biterwa n'icyo ahisemo gusoma. Umucamanza mukuru yaje kurusoma n'abashinjacyaha be imbere ya sentare, baguhana cyangwa se bagushinja kubwo kutubahiriza ibyo wasabwaga n'ababyeyi, kwa gusuzugura ababyeyi. Umubyeyi yakubwira ati: "Wa mwana wagiye ku ishuri ukiga ukaba uwa mbere, ukaza wabaye uwa 30, wabaye uwanyu." Kariya kantu ni ikosa. Uba ugomba kuba uwa mbere, mukaba aba mbere mwese mu ishuri, mukamuganya amanota. Hey, 어머니에게 저지른 반인륜적 행위에 대해 ngiye kugusomera ibyaha byawe bitewe n'ukuntu mama wawe 존경하는 연라대 nyiricyubahiro, twemerere tumuburanire. 판결문 Umwanzuro wa nyuma, nta nubwo nemerera ko mumuburanira. 무죄! Ushinjwa icyaha kiraguhama. None baje bakimuhamya, nta no kumwumva ngo aburane, nta n'umushinje, nta kibaje icyaha kimuhama. Defendant, ushinjwa we, nyuma y'iryo joro wagerageje kwica, gerageza kwica mama wawe sha. Avoka atangira kuvugira mu mucamanza, ni ibintu bitabaho. Uregwa ntabwo yigeze yemera mama, ariko nyuma y'iryo joro avoka avugira mu mucamanza, kirazira. Uwo mwana yatumye mama we wari uri kubabara atangira kuvugira muri abo. Avoka kuvugira mu mucamanza, bashobora kuguca mu rukiko 의식이 없 byiteka. Mama we n'ubundi yari ameze nk'uri muri koma rero, nimba yaragerageje kumwica yasaga nk'ugiye kumukiza uburibwe. N'ubundi umuntu waba usa nk'uwo utari gutekereza, utari kumva, aba yapfuye. Umucamanza arabyumva. Muzane indorerwamo ya karuma, bamwereke videwo y'uko byagenze. Niwe mucamanza wa nyuma. Bazanye indorerwamo ya mama we, bamwereke wa munsi mama we ubwo yari aryamye, umusore agiye kumunigisha umusego. Aribyo bakwereka, umwana ubwo yari agiye kumunigisha umusego. 마! Murumuna amubwira ati: "Wibikora." 하지 말라고! 이게 뭐 하는 거야? Umwana yagerageje kwica mama we, sinzi mama kumbe yararebaga. 바로 너희들이다. Mwe muri kuvuga ngo yashatse kwica mama we utari ufite icyo azi. 진실을 알고 계셨지. Mama we yari azi ukuri kose, nabona bari kubyumva. Mama we burya yari maso. 형의 어머니는 당시 Mama we burya ntabwo yari yaguye igihumure, yari muzima. 죽음을 맞이해야만 남겨 Mama wabo impamvu yashanga umwana wamwiciye yasaga nkaho yigize nkaho atari guhumeka, nuko yari azi ko byibura apfuye yarekera kurushya abana, ndetse n'abana bagapfa bigatuma babaho neza. Urabona umukecuru iryo joro yaranarize ari kumva abana barwana. Mama wabo burya ari muzima, yigize nkaho rwose ari muri koma kugira ngo umwana amwice arekere gukomeza kurushya abana arwaye badafite ayo kumuvuza, basigare bihigira. 그렇게 가슴에 폐못이 박힌 채로 끔찍한 삶을 살 Mama wawe yari muzima, ushaka kumwica uzi ngo uri kumwikiza, kumbe yari muzima, yaranarize uwo munsi. Umwana yarabonye ko mama uwo munsi yanarize. 죽음을 기다리며 말이다. Yarabibonye ko mama we burya yari muzima. Wiye guhanwa koko, igihano cyose muri bume ndacyemera, 어머니를 한번 ariko byibura munyemerere mpure na mama wanjye bwa nyuma. Ndashaka gusaba imbabazi mama wanjye, byibura duhure bwa nyuma musabe imbabazi, njye nimushake munkorere icyo mushaka. Twabonye ibihano bibiri kuzimu: hari umuriro utazima, hari icyuma kirirwa gisya abantu bongera bazuka kikabasya, hari kujya mu nyanja amafi arumana akajya yirirwa kurya. Ibihano ni byinshi, hari ukwirirwa ukubitwa amabuye bwa Stefano. Uri na muzima, ntiwasabye imbabazi mama wawe. Naguhaye igihe kinini cyo kugira ngo usabe imbabazi mama wawe, naguhaye imyaka 15 ukiri ku isi. Nuko Imana iba iri kukubwira ati ko naguhaye igihe, kuki utagisabyemo imbabazi? Iyo niyo mpamvu buriya nimba warahemukiye umuntu, umusaba imbabazi ugifite igihe. Iki gihe uba urimo buriya ni icyo gusaba imbabazi kugira ngo uzapfe uri umwere. Abashinjacyaha barayambiranye nabo ngo bahabwa poromosiyo y'icyaha kiguhamye, ndetse ari nayo mpamvu nkubwira ngo ubaye warahemukiye Rocky, ngiye imbabazi nemera ni zimwe. Iyi nimero yanjye nirwo mbabwira iri muri mobile money, nanjye nkahita nkwandikira indi message kubwira turababariwe. 어떡해요? Nuko nakubabariramo konyine. Kandi uramutse upfuye utansabye imbabazi, cyane cyane wowe muntu wirirwa upirata filime zanjye ukazicuruza utaziranguye, kiriya cyaha ubundi nicyo kizagonga aba DJ ko mufitwe. Ariko ushobora kuvuga ngo ngewe wankwebye, wakwebye daddy, uyu munsi baje kukwishyuza urabakweba, cyangwa se wakwebye abandi bose bakorana nanjye bakwishyuza, ariko kiriya cyaha ntawe uzagikwepera nyuma yo gupfa, dore bazaba baguhagurukiye. Nimba uzi ko wagiye umpirata igihe kinini, ya nimero yanjye iri muri mobile money, niyo washyiraho make make mu byiciro nayafata, noneho ugatangira kwishyurira igihe. Umusore hakurino, umwana yarahunze, myaka 15 arayimara nta gusaba imbabazi mama we. 엄마 일어나봐. Mama akanguka. Umwana nubwo bano banze kumubabarira, menya hejuru y'ibi bigirwamana biri kugusabira imbabazi cyangwa se binagukatira igihano. Umwana yahise ajya muri dream visitation, ajya gusura mama we. 즉시 왕계의 혁명을 기 Inzozi ze muzihagarike. Umwana yasuye mama we. 차사장님을 호출하실 거지 Muzane hano, buretse buretse. 엄마 일어나봐. Mama akanguka. Umwana yagize rya za nzozi zo gusura mama we. Iyo ni impano ya mbere ubona iyo hagiye kubaho reincarnation, cyangwa se ugiye kugira gute, kongera kuvukira ahandi hantu, mbega ni nk'ijuru ryabo. Umwana yasuye mama we mu nzozi, bivuze ngo nubwo bari bagiye kurumukatira, menya hari izindi mbaraga zavuze ati umwana reka asure mama we kuko amusaba imbabazi. Umwana yisanze imbere ya mama we ndetse akiri muto. Mama, ni njyewe. 여기 봐봐. Mama, ndeba. 나 대법관 됐어. Mama, nsigaye ndi mu rukiko rw'ikirenga, ntabwo wishimye? 나 멋있어? Urabona nsate? 미지. Mama ameze neza. 됐죠? Bivuze ngo uriya mwana naramuka abonye ijoro azongera avukire ahandi hantu, noneho aze nkande icyo gihe azaza nk'umucamanza ndetse mu rukiko rw'ikirenga. Bivuze ngo uyu mwana koko agiye kubona ijuru, ijuru ryabo nyine. Nimba hari umuntu mukuru ungana nkanjye ugapfa wari umusaza nkanjye, uvukira ahandi hantu uri uruzingo, uri urwana ruto. 네. Ah. 엄마 나 이제 Mama, ntabwo nzongera gusura na rimwe rirenze. Yamuciraga amarenga mama we ni ikiragi. 나 봐. Mama, urabona bangize kuba umucamanza w'ijuru. 놈들 심판해 줄 거야. Ngiye kujya mpana abantu babi mama, mbafatira imyanzuro. 한다고 부대 찾아오고 그러. Rero mama, ntuzigere uza ku birindiro kunshaka, uranyumva? Ndetse na karidinari nuko byagenze. 알았지 엄마. Sibyo mama? Mama yaremeye. 아. Buriya kumva ngo umuntu yapfuye ni bibi, ariko iyo ubonye umuntu wawe agusuye ari mu ijuru, akubwira ati ubu ndi mu ijuru nicaye iburyo bwa data, n'akabandi bazicara ibumoso bwa data. Yesu niwe uzicara iburyo bwa se. Sasa mwe muzamuri ibumoso ubanza, sinzi, cyangwa inyuma. Mama ubwo ari mu bitaro 먹어가지고 영양실 쪽 올려. nanjye nari ndwaye kubera indyo mbi, yari arwaye kubera indyo mbi. 그때 참 힘들었다 엄마. Biriya bihe byari bigoye mama, sibyo? Yabashe gusura mama we mu nzozi 형이 na Jahongo, 자홍이 kiriya kigoryi Jahongo. 엄마랑 나랑 둘 다 죽이려고 Namenye ko wamwumvishe ari kugerageza kukwica, ndetse iki gihe cyose wari ubizi mama. 엄마 다 알고 있었다면서 맞 Ikigoryi cy'umuvandimwe cyashatse kukwica. Uriya ni karidinari. 네가 Impamvu atagarutse mu rugo ni uko yishinjaga icyaha, yumva nawe yarakosheje. 엄마한테 미안해가지고 다시 집에도 못 Ariko yarakoze cyane, akajya atwoherereza amafaranga byibura. Jahungu uriya muswa. 자홍이 자홍이 그 Yakoze ubuzima bwe bwose Jahungu mama agerageza kutwohereza amafaranga. Umukecuru ahari yararize mama Jahongo, yararize kubera njye nawe n'abashinjacyaha bananiwe gushinja umwana icyaha. Uriya mwana w'ubukera ijuru ararijyamo we. Murumuna we ari kumusabira imbabazi kwa mama. Mama, nubwo umuvandimwe yagerageje kwica, nuko yari azi ko urwaye, ndetse yakoze uko ashoboye kugira ngo akohereze amafaranga yagiye adutunga iyi myaka yose, anakuvuza agira ati umva hari uba warakoze nanone akandi kazi kose. 내 새끼. Mwana wanjye, 너희들은 아무 잘못 없이 bana banjye, nta kosa mwigeze munkorera, niko mukecuru yavuze. Byose ni njye wabiteye. 못난 엄마가 잘못한 거야. Mwabayeho nabi kuko mwari mufite mama wanyu uri aho uciriritseho amafuti. Mumbabarire ahubwo. Sasa abacamanza b'ikuzimu nta kuntu baguhanira gusuzugura mama wawe, kandi na mama wawe ari kugusaba imbabazi avuga ati bana banjye, ahubwo ni njye wabahemukiye, mama yari umukene, mumbabarire. 내 아들 Mwana wanjye, 사랑한다. ndagukunda. Sasa ikuzimu ndetse na Jahongo, mwana wanjye, ikuzimu bari kumwumva. Jahongo mwana wanjye yarabibonye. 꿈속이잖아. Umugore mu nzozi ze ari gushobora kuvuga. Sasa bano barakatira guta umwana ngo yasuzuguye umubyeyi, kandi umubyeyi nawe ari gusaba imbabazi umwana ati bana banjye, mumbabarire, ninjye utarabitayeho neza bituma mubaho nabi. Baramushinja bati aha katurore kubwiye byose ni inzira umuntu acamo iyo yapfuye, ndetse iyi ni imyizerere y'ababudisite, kandi imyizerere niyo bo bizera ko ariyo, nk'uko navuga ati iyo upfuye ujya mu ijuru cyangwa ukajya ikuzimu, ukumva nibyo, nabo bakumva ibyo wizera bishobora kuba atari byo, nawe ukumva ibyo bizera si byo. Nta n'umwe uzi neza rero ibyo ahagazemo nimba ari byo byo. Rero biba byiza uhagaze mu byawe, ukareka gucira urubanza iby'abandi bizera si byo. Ko wizera Imana utayibona, niko nabo bizera ibi byose batabibona. Urinde rero kuvuga ngo iby'ababudisite bari abasenga ibimana bitagaragara. Wese ihaye warayibonye, usibye kuyumva ngo iriho ngo iragaragara. Menya ibyaho bihagararemo neza, iby'abandi ubireke. Aba ni ababudisite, ndetse n'imyizerere yabo n'uburyo ijoro ryabo baribona. 인간은 죄를 짓고 Ikiremwa muntu cyose kibaho gifite icyaha. 그리고 그들 중 아주 일부만이 Gusa bakeya nibo bagira umuhate wo kuba basaba imbabazi. Niko n'Imana ivuga, nta mukiranutsi ubaho, twese turi abanyabyaha, ariko ngo abafite umutima ukomeye nibo basaba imbabazi. Ah! Yarongeye akurayo imyanzuro, asoma urubanza. Yewana nakanze nsomye imyanzuro, cya yaragiciye yewana, ntago narumukatira. 종이라는 이거 Ingingo ya mbere, umutwe wa mbere. 이미 진심으로 용서받을 Icyaha kirabarirwa mu isi y'abazima. 바라지 않는다. Icyaha kandi cyabariwe mu isi y'abazima, iyo upfuye ntago ukibazwa. Nimba warishe umuntu ugasaba imbabazi tukaziguha, n'uwo wicaye akaguha imbabazi, bivuze ngo nunapfa Imana icyo cyaha ntabwo izakikubaza. Ngo niryo tegeko rya mbere mu gitabo cy'amategekana ya nyuma y'ubuzima, ndetse ingingo ya mbere, itegeko rya mbere ry'uwa bibiri na kangahe Werurwe, iryo niryo tegeko rya mbere. Umusore ako kanya akiri aho, bivuze ngo iyo wababariwe mu isi, nunahura n'Imana ntacyo yakubaza. Niyo waba waribye, warishe, waragize ute, byose warabisabye imbabazi. Niyo mpamvu Imana yabwira ati mujye mwicuza, ntabwo bibazwa. Umwana dore ngo aramurikirwa, ashobora kuba agiye kujya mu ijuru. Yararebye aba nibo bamuburaniye, bavoka be. Buriya mugira abababuranira. Abakristu bizera ko ubaburanira ari Yesu uhora imbere y'Imana ngo abasabire imbabazi, ati ibyaha byabo ko nabipfiriye wahushyemo, ko nawe ugomba gusaba imbabazi. Njyeraga nta kintu nazabakorera, njye nagomba naje ubundi gusobanura filime nshaka n'amafaranga, sibyo? Njye ubundi mba ndi muri gahunda, nta nubwo njya nurisha, kandi Gusa njye mba ngira ngo byibura umuntu wagize amahirwe yo kureba filime ya Rocky tuzahurire mu bwami bw'ijuru. Byambabaza kubona arirwaga nkuganiriza, nkwereka utuntu tw'ubwenge, nkaryisangamo njyenyine. Gusa nimba ubashije gukuramo isomo, menya ko imirimo yawe ukora hano, nimba wanakosheje saba imbabazi, urebe ko ubwami bw'ijuru wazabubura. Se ubaho kugira ngo ujye gusenga, uture za 5 000 ngo zo gusana imihanda n'insengero basana, Imana ko itaba mu rusengero. Ubu ntiwajya uzizana ukazimpa, noneho nkaguha izi filime z'ubwenge, noneho tukara kutazajya mu ijuru. Rega ntabwo narangiza icyigisho. None se Pasita Runuzo yarangije icyigisho adatababwiye injuga zo gutura? Nanjye nyine ntabwo nagotwa, kandi ngiye batura kuri mobile money yanjye. Nimba ubonye iyi filime ukumva ukuyemo isomo, mugeragereshe Imana 10% n'amaturo. 정의로운 사람이 Uwo ni umurongo mungeragereshe nawe, mugerageze Imana. Ariko murebe, nimba wararebye iyi filime ukumva ukuyemo isomo, wumva ntawe ukwiye kujya mu ijuru, mungeragereshe. 몰라요? Yari hakuno. 몰라서 다 뒤집어져 We ntabwo wari uzi ibyabaye. 이렇게 늦게 내려온 거야? Byose byarangiye. 그렇게 뻔질나게 내려와서 사람 Nawe 괴롭히더니 biraza kuba ko ivanze mu bintu nakoze, we ntabwo wari ubizi byose. Ni umusore abiteye. Abasirikare buriya basigaye bavuga ati twatewe n'inkubi y'umuyaga, kumbe ni umuzimu wari warakaye. 하고 대장이 불렀잖아요. Ni we, ariko ndavuga ko ari we wampamagaye. 손대는 게 아주 습관이 되셨네. 아니 군수홍 여기 묻혔다 알려주시려고. Muri bya bindi byose iyo yabivugaga, ikigirwamana cyararebaga kurenga ku mategeko mubwiraga ni ikigirwamana. 갈 필요 없어 조금만 Nta mpamvu yo kujyayo. 내가 있어 옆 나가니. Jya ku marembo yari ay'abantu basuzuguye ababyeyi ku rukiko, uraza kuhasanga Yomura. 뭐요? 그런 말 없었는데. Singiye ikuzimu ko atabimbwiye. 예, 어제 강원도 철원에서 발생한 무시무시한 용오름이었는데요. Inkubi y'umuyaga ejo yatatse muri Kangido ni ibintu bidasanzwe. 에서는 발생한 적이 있는데 이렇게 내륙 Bari hakuno. 적은 이번이 처음입니다. 다행히도 인명 피해는 Bari hano, umukecuru ari kubireba. 예산 Umukecuru kumva ari kwa muganga. 피해입니다. Umukecuru yabonye ahantu habereye inkubi ku kigo cya gisirikare. 한 누룽 Umukecuru ari hano, bamuzaniye icyo agomba kujya atekamo umuceri. Wakizanye ninde? 감 Ni wa musore kapiteni. Wibuka umusore wajya gupfa, hari impano yashaka kumuha ndetse iri mu rwandiko yari guco. Yahuye na muzehe, ariko uriya siguriye muripa. Muzehe yigeze kumubona ahagaze ku ipoto. Nawe nzaza kugutwara muzehe, uyu niwe uza gutwara abantu. 어머니, 큰아들 자홍이에요. 어머니 건강이 회복되셔서 잘 지내고 계신다는 소식에 전 요새 너무 행복하기만 합니다. 김자홍 씨의 마지막 편지는 결국 그의 어머니에게 전해졌다. 거짓이 아닌 진실을 담았다는 그 편지에 무엇이 쓰여 있는지 난 알지 못한다. 물론 궁금하지도 않았다. 염라의 말처럼 살아서 못한 일을 죽어서 해보겠다는 수많은 망자들 중 하나일 뿐이니까. 어머니, 이전에 보내드렸던 모든 편지는 어머니를 안심시키려 제가 거짓말을 했던 거예요. 어머니처럼 맛있는 누룽지를 잘 끓여주는 아내도 저를 쏙 빼닮은 씩씩한 아들이 있다는 것도 모두 거짓말이었습니다. 어머니, 더 늦기 전에 전 이제 어머니 곁으로 돌아가겠습니다. 내가 진짜 궁금한 건 이승에 개입해선 안 된다는 차사의 불문율을 어긴 나에게 왜 아무런 경고도 내려지지 않는 것인지, 왜 염라가 이승에 내려와 나를 시험하려 했는지 반드시 물어봐야겠다. 염라대왕을 만나러 왔다. 길을 비키지 않으면 모두 소멸될 것이다. 대장 진짜 미친 거 아니냐? 다 생각이 있으실 거예요. 속이 깊으신 분이니까. 그래, 그 속이 너무 깊지. 너무 깊어가지고 도대체 무슨 생각을 하는지 알 수가 없다니까. 망자 김수홍은 우리의 49번째 귀인이 될 것이다. 우리의 환생을 위한. 나? 가자, 해원매. 갔다 올게. 허춘삼 허춘삼 네가 골칫덩어리 성주신이냐? 하, 새끼 저 귀엽게 생겼는데, 어? 근데 왜 자꾸 말썽을 피우냐?